Se Nyarudindi, nk'umuntu ukuroga ntiyaba yabuze icyo abumaza? Noneho iyo ageze avuga ngo Imana yaramubwiye, sha Nyarudindiri, Imana izaguha nyoko. Nyarudindi, cecekera wishakire irende mu igonde. Ni abapfakazi nyine. Ariko umupfakazi wajya kuri Nyarudindiri nawe yaba atapfushije umugabo. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. Yes, bakunzi ba Kigali News Channel, turabashuje cyane, tubabwira ngo mukomeze mumere neza. Namwe mutameze neza, tubabwira ati mwihangane, ejo, uyu munsi bameze neza, ariko ejo bikaba ari uko hose. Ni ugusenga kandi tugashyira imbaraga mu gusenga. Hano turi kumwe n'abatumirwa batandukanye. Rero ni umukobwa mwiza cyane n'umusore mwiza cyane muri Kigali, urusha abandi bose muri Kigali hano ku isi, ukundwa n'abakobwa n'abamama n'abakecuru n'abasore, nabo baramukunda. Reka tubanze abasore bo ntibagukunda? Rata unabanza wibwire n'abantu kuri Kigali News Channel. Se ngo bamarire iki? Njye nitwa Dusengimana Jean Batista kuri YouTube na Afande Nyarudindi, ni umusaza wa Roza Mando, n'ubundi niyo channel yanjye. Ndi agasore keza gakunzwe n'abakobwa muri iki gihe n'abagore, none bateyemo n'abapfakazi. Noneho no mu ikaritsiye nabwiye abagore, ndahabwa ati murate abagabo banyu ngo mushaka Afande Nyarudindi, umusaza wa Roza Muhando, ati kabaye noneho byakomeye. Mbese nyine ukunzwe ku isi hose, agasore keza k'imyaka 18, ahubwo RIB irabatandukana, bari kudibika ku gasore gato gato keza gafite ubwiza n'igikundiro n'uburanga n'inyenyeri ego mama. Rero ni byinshi, sinabirondora. Yego komani. None se ushyizemo akantu ngo n'abapfakazi? Umva, hariya mu ikaritsiye mu Nzamina, hepfo ya KBC, niho mba, ni Kacyiru. Nabwiye abagore bawe banzagarariye, ndavuga ati se kare kose ntwara imyanda, ntwara amabyi yanyu njyana ku muhanda, ngo ni imyanda, ko mutari mwanzagarariye na mbere? Ndavuga ati mugiye guta abagabo banyu mushaka Fande Nyarudindi. Rero ati kabaye noneho ahaha. Ndavuga ati "Ii, muraje." Yampaye inka rero, ubu ntibagutwaye ngo, ariko ngo n'abasore ngo baragukunda. Ni abasore nyine, njye mfite ubwiza n'igikundiro n'uburanga n'ubwiza n'ubudahangarwa n'inyenyeri, nkunzwe n'abantu bose. Noneho rero byakubitiramo igitsina gore, yewe Imana yaransaze, iravuga ati mwana wanjye, uzakundwa n'abantu bose guhera ku mwana muto kugera ku musaza n'umukecuru, ariko igitsina gore cyo kizakwiyumvamo ngo ariko uri kumengeza ibiki? Ese ko ugize ubwoba? Yegeze abo kureba ibiki se? Ari kureba telefone ahantu hari. Oya, ari gushaka kureba idumani yanjye. None se reka Nyarudindi kamanzi, ntabwo ukiririmba? Naya ni idumani ifoto unyobewe ninde? Ntabwo ukiririmba, mbwira. Ndaririmba rwose. Ese watubanje ukadushyiraho akantu n'uwo muntu muri kumwe ku ruhande akagira Akantu. Wumva akaririmbo, wumva kakuryoheye, ukanaririmba uwo muntu kurya abanza kwinjira muri mood neza, akumva akanagutinya. Oya, hari uyu aranyubaha. Nyiya. Burya rero, no kugutinya rero. Reka nkubwire, aba bantu ndabubaha. Oya, nawe. Reka nkubwire, hariya mu ikaritsiye iwa mbere, nyiri inzare yo hasi, ndamanza ninywera agafatama, ibyo si ni ibiki? Wabanza ukanywa. Iki ngahe we, ntacyo kurya we. Yegura. Wabaye iki? Iminsi 3. Wari uri mu masengesho? Ni uko uyu ngo atampamagaye nyine. Wari uri mu masengesho? Ni uko uyu nguyu ataguhamagaye. None iyo Ni ntaguhamagaye urukundo. ibiryo birakunanira. Urwo rukundo. Urabivuga, urabizi, ndakunzwe. Nawe nakunda nubwo bwose. Akira nawe ma. Atamuhekeya. Ni gorata, urakizwa noneho. Njye sinshobora kunywa fanta, Nyarudindi. Mbese. Sinshobora n'umunsi wa rimwe. Yishuwe none ko uyakiriye? Mfuye kwakira. Narapfuye. Oya, ntabwo upfuye, wapfa se mara? Yego, ariko Nyarudindi ubanza afite n'umukobwa. Ariko nta pfu hari. Wana mbe Wakora. Mwakiye noneho. Ndanze. Mbe nkunsiriye hano. Ndanze. None ushyiramo. Nyarudindi ubanza ntakunda gukora. Njyewe nywa byeri. Oya, njyewe abakobwa ndabakunda Ese pe. Nyarudindi, Nabo barankunda. Ese Nyarudindi, iyo fanta buriya ko bayikuhahereje nta muntu wakubajije, buriya nkuzaniye akamitsingi hari ikibazo? Oya bambe. No ku muganura, nagiye kurimba ku muganura, bazana nimba ari mitsingi, nimba ari wisike, bazana na fanta, nihitiramo fanta. Waririmbye hehe se ku muganura? Ku muganura ihari i Gasanze. Ari nde wagutumiye? Ni abayobozi b'imidugudu. Ariko nizere ko wari wagiye wiboroshe noneho. Nsa nsa nari borose. Wari waburashinze? Nawe uri kunjijisha. Wagiye waburashinze, Nyarudindi? Ni borose. Niborose. Yagiye yiborose. Okay, reka Nyarudindi, ngira ngo banze ushyiremo akantu kakora. Afande Nyarudindiri. Okay. Musaza Roza Muhanda. Shyiramo akaririmbo noneho gatoya twumve. Akaririmbo se? Wumva kari kugushimisha muri ino minsi. Yewe mukunzi wanjye, wagiye hehe ko nagushatse ngo nkukize ndakubura, werekeye he? Kuko dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza we, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Nawe ngwino, dore uri mwiza, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza we, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Ha, uriya ni duje azamuka ava mu butayu, arahegamiranye we n'umukunzi we. Dore uri mwiza we, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza we, dore uri mwiza mukunzi wanjye we, ukuri kuranezeza. Ay, Nyarudindi, yes, Nyarudindi, ese ko indirimbo itangiye iri romantique, none indirimbo ugezeho ushyiramo noneho igisirimba? Nyarudindi, why? Kubera iki? Indirimbo yanjye ni iyanjye Shiro. bwite. Shiro, ndatashye, tuzaganira. Ibaze ukuntu uririmbye Uzi amatwi aho yawe kubasha gukora. aho kugira ngo asinze. Bavugaga ko Ndetse indirimbo ari n'igeze ku munwa wigira. nkamenya icyo muvuze. Ariko ubu usigaye uririmba basi. Si wumva se ko yiyumvaga ahubwo akumva ndi kumumena amatwi? Ariko mbere ho bari barandose ijwi, ntabwo naririmbaga ngo ijwi ryumve, wajyaga ngo ni inyoni ngo twi, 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 twi. Noneho ni baze yamumennye amatwi. Ahubwo se Nyarudindi, nk'umuntu ukuroga ntiyaba yabuze icyo abumaza? Bari babuze abo baroga. Ega. Ni ukuri bari babuze aho baroga. Ariko Nyarudindi, uyu muntu uramuzi muri kumwe mwicaranye, ntabwo yigeze kwibwira. Reka tubanze tumubwire. Aya niyo ndamuzi. Yitwa nde? Natwibwire. Nyine aho yaba abanza umuntu. Kandi unzi. Yitwa nde? Yitwa nde? Yitwa Asiya. Yitwa Siya. Eliza. Reka abanza twibwire. Ndagira ngo nawe tumuhe ikaze atwibwira, anagire nta kintu avuga ku bantu ngo ahantu washyirwamo bivuga ngo ukundwa n'abapfakazi ngo n'abasore. Hari n'akantu kari gutrendinga muri ino minsi, naragira ngo akatubwireho. Ese koko buriya nawe abo basore nani baba bagiye gutangira kujya bagutereta ahubwo? Oya. Nawe? Ni abagabo, mbese gukundwa n'abantu bose. Noneho rero byakubitamo igitsina gore, ngo ugomba uzambera chéri na chouchou. Ndacyari umukobwa n'abagore bapfakazi, njye nta mugabo nyigira, yarapfuye. Arajya kubimbwira se? Ndanabimubajije. Yes, Liza, rero ndagira ngo utwakire, ndagira ngo tubwire Nyarudindiri. Afande Arakuririmbiye. Nyarudindiri. Aye, ni afande Nyarudindiri arakuririmbiye ngo uri mwiza cyane, nawe ubyiziho. Ese koko nta n'ikintu Ukuri wamubwira ko kose. wanamuhungaga arimo Ukuri kose romantique? uranezeza. Ikintu cyose Yaguhaye azakenera amakiya ko menshi. mubwira nzakimubwira yiboroshe. Nta kintu na kimwe tuzavugana atari iborose. Aya ni ayiborose. Oya, ntabwo ushobora. Kandi afite n'ishinya y'umukara, Nyarudindiri. Wiboroshesheje Nicyo kintu iki? bamukundira. Wiboroshesheje? Uburoso, maze ni nacyo wankundiye. Wiboroshesheje iki? Uburoso. Hamwe n'iki? Oya, na Colgate. Ese ko bitinda? Se Nyarudindi, kuki ubizi ibyo bintu byose, ukaba uzi n'icyo bikora, ukaba utabikoresha ko? Ndabikoresha, maze igihe ndwaye ndi kurya ubutungurusumu, nibwo urimo kumva ngo niboroseze n'ubutungurusumu maze igihe njye. Se tungurusumu? Buri gihe se uba waziriye ko na cya gihe bwa mbere utari wiboroshe? Oya, genda wowe, urimo kunsebya. Eh, ari kugusebya? Ni maze igihe rada ndwaye inkorora. Ntabwo nagusebye. Ese kuki abigukundira? Ese None Nyarudinda, amakuru ya wa muzungu sinakubikubwiye, ntiwabivuze ahangaha. Rizazanye akangingo nyinshi. Nyarudindira ahangaha yarayivugiye, na Gadi yari ahari, ati: "Ngewe umuzungu wanjye nta n'amezi 2 mbahaye." Ati: "Nkaba murongoye, tukaba dukoze ubukwe." Ndamubwiye nti: "Uwo muzungu keretse n'aba bamukurangiyemo umuti, kuko nta muzungukazi wahura nawe." Aya ni Urumva? isezerano, bizasohora. Nyarudindira arangije arambwira ati: "Buretse wowe, mu minsi mike urahasebera." None turongeye turahuye, ibyo bintu bigiye kumara amezi 7. Oya, n'umwaka uzashira. Urumva? Ariko uwo muzungu ntituramubona. Wa muzungu arihe? Tugomba gutegereza. Uriya muzungu arihe? Ariko se wabona ariyo foto ari kureba buriya muri telefone ye? Aramufitemo? Aramufite. Ratoya, nta foto Ase mfite. Nyarudindi, wa mugani nanjye iyo nkuru ndayizi. Aramufite. Ngewe ni mu Nta myaka foto 2 ishize. mfitemo nayo. Wabimbwiye mu myaka 2 ishize. Nayo. Umuzungu ntabwo arambuka imipaka. Urategereza mpaka bisohoye, nawe ukirinda kurambirwa, ukaribagarira. Nyarudindi, njye hari amakuru mfite ukaribagarira. rizashatse kuguhereza. Hari undi muntu ufite utari umuzungu, Riza afite utari umuzungu, uramwemera? Oya, abandi njye mpagaze ku We ari isezerano. Sérieux rwose, aranasenga. N'abazaga ari ba sérieux ni benshi. Erega Nyarudindiri afite ikibazo. Nyarudindiri afite ibintu yiremyemo bidafite aho bihuriye n'ibihari. Yego. Noneho iyo ageze avuga ngo Imana yaramubwiye. Sha Nyarudindiri, Imana izaguha nyoko, komeza uyibeshye. Tangira uyituke, none urayitutse. Komeza uyibeshye. Imana Reka izabajya. mubwize ukuri sha, abantu babeshyera Imana ntabwo wabyumva. Ubu Imana yahuriye n'uyu mu kujya kumubwira ngo izamuha umugabo, umugore gusenga. w'umuzungu? Ajya gusenga Yego. Nyarudindi. Wenda ntawe utahura nayo, nta n'uwo itabonekera ngo imubwire, ariko se nk'uyu nguyu? Yegora, ni njyewe. Ariko ajya gusenga, Ni njyewe abakozi ibyiza b'Imana bitageraho. bakabimubwira. Buri uko agiye gusenga, Imana ihita imubwira. Cyane, irambwira. Iramukunda. Mu kanya twe turimo tuvuga ku bintu byerekeranye n'insengero za ADEPR, uyu baravuze ngo bari bamuri bubi, ngo barakabona bazifunze, ngo n'ubundi bari bamumereye nabi, ishyari ry'aba ADEPR. Urabizi, urabivuga se, urabizi aho. Koko nibyo se, Nyarudindi? Byihorere. Ibyo byagenze bite? Byihorere. Ngo abasore bo muri ADEPR ngo baba bakomeye. Ngo Oya, abahanzi nyine bashaka kungambanira. Bigende biteze. Nyine. Bakugambanira se ngo bakwambure iki? Bakwambura iki? Ni isezerano basaba Ayo kugira ngo marinete. Oya, isezerano ryo ryonyine rirahagije kuguhigira hasi no hejuru, utabaye maso baguhitana. None se isezerano kuba warihawe n'Imana, Iyi ngo baza nyine. kuguhiga gute ngo Baraguhiga. barikwambure? Hari ubwo Kugira ngo urifite mu nyine ikofi. Ari kugira ngo uripfapfane nyine. Papa, Ntuzabarengeho. nese baguhize Ariko icyo bashaka Imana yavuze ntabwo Nese baguhize bashaka kukujyana mu bwicanyi, mu busambanyi, Nyine, mu bujura, isezerano iyo ry'Imana rishobora irakubwira ngo- kutakugeraho kubera yuko wakoze ibitandukanye no gushaka kwayo. Baguhiga ngo bagukorere iki? Bamwice. Bakujyane mu biki? Bakwice nyine. Bagirire nabi. None se Imana idashaka ko apfa yapfa? Ariko Ntabwo wapfa, ariko nayo iragusaba None se Imana ushatse kuvuga yuko ari kadage itabasha kukurwanirira? Nawe irakubwira ngo ube maso nyine, ube maso, nturangare. Ariko Riza, nawe Ugomba kujya umenya yuko Nuzi si yarangaye? Inde? Vava ntiyarangaye? Vava wowe. Yararangaye. Vava wowe. Abantu zamuga ati ba maso iyi yararangaye, naze kubisengera. Vava Imana ntabwo iracagira ngo ati yarangaye. Numvise ko yararangaye. Nyarudindi yabisengeye. Nagende, nagende. Imana yambwa ngo Fashe, yararangaye. jyana se bahawe. Yarabibwiwe. Ntabwo Fafa yarangaye, ahubwo ruriya ni rwo Imana yari yaramugeneye, kandi yaramuruhuye, ari wenda heza mu ijuru. Imana rega ntabwo iduha ibyo dushaka, iduha ibyo dukwiye. Nta n'icyatubwira ko Imana itamuvanye hano ku isi kugira ngo imuhungishe ibibi birenze icyamwishe. Yego. Urumva? Nyarudindi si wasi Indindagire rero. Nyarudindi si wasanga uri gushakira ibintu aho bitari. Kurya uri Nyarudindi, ruri indindagira, Ni waradindiye. icyo nkundiye nyine. Nyarudindi. Waba utankunze se tukicana mu kiganiro? Nyarudindi, reka nkubwire akantu. Buriya ntiwaba uri gushakira ibintu aho bitari, wa mugani. Ubundi bwo kwizera. Ari gushakira ubwinshi mu Mana. Kwizera, wizera ikintu ubona kidashoboka, ukagifata ukakiremamo igishoboka. Ni uko kwizera Imana Nyarudindi, ibishaka. cecekera wishakire irende mu igonde. Nta mugore w'umuzungu wabona uretse n'uw'umuzungu Iyo n'umunyarwanda, ntawe. isezerano, N'abapfakazi bari isezerano. Ni abapfakazi nyine. Ariko umupfakazi wajya kuri Nyarudindiri nawe yaba atapfushije umugabo, ariko ye Yaba yabigenje. Umva, biraje, biraje. Ariko Nyarudindi, ndagira ngo Ntabwo umumare nzacika intege. Asa akubwira. Umva, umupfakazi wajya kuri Nyarudindiri nawe yaba atapfushije umugabo. Ese Nyarudindi, muri aka kanya akubwiye ngo Ariko akubere utavuga afande Nyarudindi. Afande, Niyo afande cumi yanjye. Nyarudindi. Ese Nubwo abantu batabyumva. Ndagira ngo ubaze uku nguku wimereye, dore nk'aha hantu ukuntu hameze, akubwira ati kubera umugore wabyemera aka kanya, akubwira ati mubane? Ndetse hari icyo bimbwiye njyewe. Ibi nawe wabyemera afite na turiya tuntu? Mm? Afite n'utu Yego. tuntu. Ariko ukora hano urebe Ndakora hano se Akore he? Hano urebe. Njye ntabwo ndi Ntabwo ndi umuhehesi. umupfakazi. Ntabwo ndi umuhehesi. Cyumva ko uba wamubwira gutyo nabi basi. Oya, nanjye ntabwo ndi Namubwira nabi se njye? umuhehesi. Nyarudindi. Mbese gukora ku maguru yawe nyine akareba igishushanyo Oya, kiriho. njye ndacyari kumubaza, ndacyari Ndabikoraho, kumubaza. ndabishinzwe. Ndacyari kumubaza, Nyarudindi, umupfakazi ugushaka ubwo aba yapfushije umugabo cyangwa aba yapfushije? Aya, njye mfite ubwiza n'igikundiro rero. Oya, genda. Kandi afite Ibyo ubwiza bashaka. ariko ngo mwese ngo muramukunda. Nta bwiza. Nese Nyarudindi, ndagira ngo mbwire kuki abantu bari kwibaza ko za bag utakizigendana? Nyarudindi, ngo ukubite agashoti. Nyarudindi. Asama nyine gutya. Dore noneho muri ya menyo we. Eh! Ariko Nyarudindi urabyemeye? Nyarudindi urabyemeye? Nyarudindi urabyemeye? Oya, gira gutya muha agashoti, izi nizo ke ariko. Nyarudindi Asama urabyemeye? gutya. Nyarudindi aragusuzuguye, umuntu w'umugabo. Zifata se bose ari inzoga? Oya, Ni inzoga. Ugutamika nkaho ari chéri wawe. Kandi atari chéri wanjye se. Ka Nyarudindi, ikigaragara cyo kuva kemeye ko nkanywesha gutya, gafite n'irari ryinshi. Karagukunda cyane, Nyarudindi aragukunda cyane. Eh, Jya ariko wemera. ntabwo waba uri muzima utagizemo akarari, ntiwaba uri muzima. Baba Bavuga we ko ngani ikirere. Munyumvire uyu muntu wasenze akerekwa ko ari byo mvuga, abantu mukajya mukavuga ngo reza ngo Nari irari nabigize nabi. rigaragaza ko uri muzima. Ndi muzima ariko. Hari uburyo hasi hakora. Dore yuko nari kureba hasi. Nyine hari uburyo hasi mu maguru hawe hakora neza. Aha, ari kureba ngo iyi Ariko telefone ra. Nyarudindi koko, oya Nyarudindi koko, na n'ubu ntabwo urigera uhura n'umukobwa ngo ibintu mubikore Oya, neza. ndacyari imanzi, ariko ibyo mumbaza ni ibiki? Uracyari imanzi. Ese birirwa n'ukuntu- banyirukaho ari uko ndi Ahubwo Nyarudindi, menye ukunda igitoki. Menye ukunda igitoki. Kubera ikiriza. Inshuro zose Nyarudindi, impamvu mvuga ngo menye ukunda igitoki, Nyarudindi, ukunda igitoki? Nkunda igitoki n'umuceri. Sinkubwiye, iteka ryose iyo duhuye mu nzara zaba harimo amakashi. Iteka ryose. Ese kuvuga ko igitoki Nimba zamaze gutonora, niba bimera bite, ntabwo mbizi. Ibintu nabyo kuvuga nibyo si kugusebya. Nkunda igitoki n'umuceri n'udushyimbo. Si kuki ukunda kunywa igitoki kandi ari icy'abagore? Ari icyo se? Hmm? Hari None se njye Nyarudindi ndagira ngo abashaka inyoroshyamabuno. Nyarudindi. Nyarudindi we yariye inyoroshyamabuno bimubera inyoroshyabitekerezo, niyo mpamvu atekereza ibintu by'ubusazi. Ariko Nyarudindi, ndagira ngo Wagira njye amahirwe na Riza ugasara nkanjye. Ntabwo ndagira ngo bipfa. Riza akugire inama kandi uyumve, sibyo? Mm. Kuko Riza nawe ni umuntu mukuru, sibyo? Ubu nta buryo rizakugira inama ugahindura intekerezo, ahubwo wa mugani ugashaka umugore Ariko se azamushaka hehe, keretse numumubyarira? Ese kuki batamwemera Undi kandi mugore ko se wakemera Nyarudindi? Oya, njye baranyemera nuko ari njye ubanga. Ariko si wowe, mureke mbabwize ukuri, ni ukuri kw'Imana, abantu muri comment mujye mugera aho mushyire mu gaciro, Acyumva ko Nyarudindi muvugishe atabona umugore. ukuri kuri ku mitima yanyu, muretse kuza kwijijisha ngo mwereke abantu ko muri ibiremwa bitangaje bifite imitima itangaje. Ubu Nyarudindi wamugushyingira wamwemera? Ko ari mu Uriya musaza ni umutarama we, have. Amurusha iki? Byihorere. Ndenze na gisupusupu kuko ndi umukozi w'Imana, ndi umwana w'Imana. Aho jya ubona gisupusupu fraîcheur aba afite. Ariko na Nyarudindi arazifite, reba agasatsi ke Wari karasokoye. wumva gisupusupu avuga uburimi? Si Nyarudindi avuga ururimi. Urumva Ibyo gisupusupu by'uburimi se hari aho bihuriye? Ibaze njyewe. Urumva gisupusupu aririmba ukagira ngo ni urugi bafunze. Ndi umwana w'Imana, sibyo? Ibyo imbwiye. Ariko se kuba Ntabwo wanamurakariye ndabikora. Nyarudindi? Ntabwo mba namurakariye, ntacyo muhora, ariko se wari wumva gisupusupu aririmba nka porutayi ishaje? Wingereranya na gisupusupu. Ariko bajya bavuga, bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta nkweto iburira iyayo. Nta rukwe turi buri. Kucyumva ko Reka atamubona. nkubwire. Noneho bizitwa agashya muri Kigali, iyi yo yabuze iyayo, niyo ibonetse byenda kujyanira ajabuka. Oya se, ariko Nyarudindi wambabara ugakora agashya basi, ukagira ikintu umukorera, nutakora ubukwe ariko basi ukanamwereka ko ufite umugore. Nyarudindi yagize n'umugore umwemera ntiyamukundira ko bakora ubukwe. Kubera? Abantu babimenye, ni ukubana mu Kubavugira. ibanga. Kuri kubavugira kuki wumva ko Ubukwe bwo buzaba. Nyarudindiri Ubukwe bwo buzaba? Ariko se Isezerano rizasohora Shiro. kandi ubukwe bube. Keretse uwo mugore agiye nko ku mupfumu akamubwira ati: "Wowe kugira ngo ubeho biragusaba kubana na Nyarudindiri." Bikamera nk'umuti. Nawe ubundi nta muti umukeneyemo, uyu si umuntu. Ubu si uyu Nyarudindiri rero tuvuge ngo niwe musore usigaye ku isi, ntabwo Ngaho abagore bamubyiganira agashyende se, we ntiyasigaye mu myumbati? Ntabwo wabonye ibyo bamukoreye abagore? Ariko urabazi. Ndetse uko bizagenda rero. Njyewe hari ikintu ndi kwibaza kuri Liza. Liza, hari agatrend karimo gatambuka muri ino minsi, sinzi nimba wakabonye, k'umusore witwa Semuhungu. Njyewe nagira ngo ugatereho commentaire y'iminota mike turi no gusoza. Iriya videwo wayibonye ute? Noneho n'ari amafoto yahita atambuka, ndagira ngo ugire ikintu bivugaho kuri Biriya iriya. Nibyo bita kurya iminwa bya nyabyo, n'abari bari mu rujijo batazi ibyo ari byo barigataho bakigendera, bamenye ko atari kuri biribwa. Atari Kuriya bayiriye Semuhungu nicyo bita kurya iminwa. Ku buryo iminwa ibyimba ikamera nk'iyo bahaze. Ahubwo avuga ngo ko iminwa yabaye kuriya, buri ikibuno cyo kimeze gito. Kandi ibintu bitangiye kuza. Uzi ukuntu nabyibajijeho? Nicyo kintu nkibona iriya foto cya mbere natekereje. Ikibuno n'iminwa bihuriye? Nuko byose byifashishwa muri kiriya gikorwa bakora. None se ndagira ngo nkubaze, abantu bakurikiye Kigali News Channel bari kureba n'amafoto n'amavideo uburyo uyu mugabo, cyangwa ni umugabo, ubundi ni umugabo, ni umusore, Ni intuzi, ni ikinyabibiri. Aseriza, ndagira ngo umbwireho akantu gatoya kuri uriya muntu. Ni hybrid. Uriya musore umurebye kuri utaba umuzi, si umusore mwiza? Ni umusore mwiza, ikibazo ni uko yigize inzu mberabyombi. Inzu y'imberabyombi. Nyaruze, ni inzu mberabyombi, urasobanukiwe icyo ari cyo? Inzu y'imberabyombi nyine ni Yigize inzu ya nzu y'ubuyobozi. bakoreramo serivisi, nka za nzu wagira ngo ni za nzu, wagira ngo ni za nzu ziba zirimo akaradiyo kavuga ngo: "Poromosiyo, poromosiyo, hano dukora serivisi za Equity Bank, turabika, tukabikura, dufungura konti nshyashya ku buntu, ni karibu." Ukajya kumukomariza ashyiramo naza sarusi. Nawe rero ameze nk'iyo nzu, ni inzu mberabyombi. Biriya bintu tubyita iki? Tubyita iki? Tubyita Ariko iki? wabona n'uburwayi busanzwe. Ntabwo ari uburwayi. Umunwa we. None se ubwo burwayi bukazanwa n'uko twabonye ziriya bizu? Kubera iki? Yari asanzwe azikora. Kuki se butaje mbere batari bamusura? None nyine ibyo abantu bibaza. Ahubwo avuga ngo yari anamenye Igihe cyageze. Yagize ikibazo cyo kuba yari amenyereye kuryana iminwa n'abazungu, akaba yayiryanye n'abirabura. Noneho kubera ko yayiryanye n'umuntu w'igikara, abantu b'ibikara buriya tuba turi sérieux kubi. Yamweretse icyo bita kurya iminwa. Ariko uriya muhungu nawe nabonaga afite n'ubusambo bwinshi, uriya muhungu buriya we. Erega se muhungu nawe aba yaratinze, ahubwo nagaruka bazayica. Naho ibeshya akajya nko muri Kenya akamarayo nk'umwaka akagaruka, aba yaratinze, agasanga ibirura bimukumbuye, bazayica. None erega nawe arigemura, nawe aba yatunaye. Ndetse nka muri kiriya gicuku, ko iriya videwo bigaragara ko ariya nijoro, nko muri kiriya gicuku yari ari. Ahubwo se kuki ayiri uyishyirira hanze? Ni ukubera icyo bashaka? Niba iminwa imeze kuriya, buriya inyuma kwaje hameze hate? Hariya akorera. Muri ndamutatamura. Ndamuki. Bimeze bite? Edwin agize isoni. Eh? Yes, bakozi ba Kigali News Channel rero, ndagira ngo Nyarudindi agire akantu asoza tubwira. Nyarudindi, ndagira ngo tugire ikintu tubwira ku kintu kijyanye n'ubukwe bwawe dusoza. Njyewe ni isezerano. Nibyo ntegereje, nta kindi narenzaho, simvuga menshi. Ariko isezerano wagiranye nande? Najyanye n'Uwiteka Imana. N'umuzungu mwasezeranye ubukwe, mu busezerana mu magambo, na divorce aba ariho ibera. Wagusezeranye nande? Ndategereje. Okay, ndagira ngo ugire ubutumwa uha Riza. Ugire ikintu ubwira Riza, ugire ubutumwa, ijambo umubwira Riza. Icyo namubwira, agomba kwizera Yesu nk'umukiza we, agakizwa, agakorera Imana, akayitambira, akayiririmbira, mbese nyine kuko Yesu aramushaka. Urabizi neza ko Yesu atamufite se agasanga? Yesu se yakuntumyeho? Yesu yakuntumyeho? Ni uko nguko mbivuze. Yakuntumyeho Si wowe se, gusa, yakuntumyeho? Anumaho n'abandi nkababwira. None se yakuntumyeho? Ngewe yaranshatse arambura. Inyura ku bakozi bayo. Oya, jyandara umukozi. Umukozi wa ndetse wo kuri umukozi Ndi wawe. umwana w'Imana. Liza, ubu ngubu ntaguhanuriye, ntakubwiye. Naguhanurire njye, Yeah. nta Wanabyumviraho nawe wenda ukagira akantu gahinduka. Naguhanurire njye, ntabyo nshaka, nta buhanuzi bwe nkeneye. Naha bahera batera imyaku abantu ngo bazakenyuka. Oya, Kandi nawe utangiye- njyewe Azaragira umupasiteri njyewe utinyuka kuzongera kumbwira ngo arampanurira ku izina ry'Imana, nzajya gupfa yabanje, nzabikwereka. Kubirakariyemo se kandi? Akabirakariyemo nkava. Ndabona none n'amarira aje. Bihaye byo kuza kubwira abantu ngo uraje ukenyuke, ubwo bikarangira umuntu akenyutse. Hazagira umukenyi uza kubimbwira, nzamukenyeza ibirero, uzabibona. Ntabwo njye Wayo byakunda. nkava. None se uzakora iki? Icyambere, ntuzamuri kumwe. Azantanga. Uzamugira hakurya iyo se? Azahita amunigiraho. Ugiye kumera nka vava nawe uko yavugaga. Sawa, si ibyo ngibyo, reka twebe twisoreze ikiganiro. Ni Umuhaye ubutumwa. Nuko nyine. Ubwo ejo nawe baraje bakubwire. Bose. Byange kubyumva. Ndagenda ushiduke uzagiye musengere rwose. Ntusengere, wisengere. Imana. Wisengere. Baba we, Mana yanjye. Akubwiye ngo wisengere. Uzi amakambi Imana iri kunyongerera? Menshi cyane. Niyo mpamvu uri kumubwiza ukuri. Cyane rwose. Imana arambwiye ngo umbwirize urubyiruko. Ceceka, ceceka. Oya Liza, Oya, yewe, icya mbere ntabwo amaraso yazambaye. Ceceka, wagira ngo ukisize ubuto. Yes, bakozi ba Kigali News Channel, reka tubabwire ngo murakoze cyane kudukurikirana. Liza na Nyarudindiri. Liza yamugeneye impano, uzayimuzanira ryari, Liza? Nzayimuzanira ejo, cyangwa umva arebye nabi n'ejo bundi nayimuha. Iyo mpano urayiteguye? Hmm? Iyo mpano urayiteguye? Impano se? Eh, ya Liza. Cyangwa se ubundi. Yari yo yose. Oya, ngenda manza nkabisengera. Oya, urayiteguye? Wowe uvuga ngo urabanza ukabisengera. Kandi ndayifite, narayiguze. Urayiteguye? Oya, ndabanza mbisengere. Nyine, impano. Menye impano azampa imeze. Oya, ni impano wowe yawe agomba kuguha, kandi ntawanga impano. Kandi yaraguzwe, irahari. Urayiteguye? Tuzaza hano tuyiguhereze, bivuge se nyine wiseke. Ntabwo Kandi iyo ndanze. mpano ndabizi ko uyikwiye kandi uyikeneye. Ninyise. Oya, ni impano, ntabwo bayivuga batarayitanga. Ntabwo Ni bayivuga. surprise. Ntabwo bishoboka kuvuga impano utarayitanga. Ariko nta Nawe kibazo, ubona ubwo ngo Bibiliya. tuzayikuzanira, sibyo? Ariko mba numva witekera. Ariko nanjye ndagenda Shira wumvise. musengere. Ngo ni Bibiliya. Ubundi ko mba numva Gadi yitekerezeshwa hafi y'ibintu bigendanye n'urusengero, hari umupagani wa hanyuma buriya bagira ngo yumvishe icyo abantu. Kandi insengero bazifunze, bazimaze. Bari bari kugenda kuri Nyarudindira ba ADEPR, nicyo cyatumye bazifunga. Umva. Ariko Nyarudindi buriya ntiwabona aho kuba. Mana yanjye, umva. Unatera umwaka. Nyarudindira Bahereye ahubwo reka ruhande. mbabwire, atera umwaka wa undi. Bahereye ruhande. Cyokoza nyuze hano ku rusengero rwa ADEPR mu Gatenga, ndabaza se uru aruna wanyuze, ndabaza se uru narwo rurafunze? Ngo oya, ngo bo barasenga ariko Oya, atubona insengero mu kanya baraje. Insengero batari gufunga ni urusengero bari gusanga ruri kubaka urundi, nubwo ntabwo bari kurufunga. Nose usigaye usengera he, Nyarudindi? Aho wasengera niba barafunze? Barabafunze, ni kwa Ntambara Saturday. Ubu Kwa ngubu? Ntambara. Saturday. Niho wasengera? N'ubundi niho nsengera, si ubivuga Ubu ngo niho ngubu usengera nasengera. he? Nawe nanjye meze nk'abandi bose, ariko ntabwo Ibyumba by'amasengesho byarabujijwe. Nabyo n'ubutaha babukuyeho, uricara Ariko ugasenga Nyarudindi ushaka guca urusengero babyamunejeje. Ugatungwa nayo wasenze mbere, None se- ariko ukirinda kubivamo witwaza ngo njyewe barafunze urusengero, bararufunze, ngenda kuri ibyo nshaka, ndanywa amayoga, ndajya gusambana uko nshaka, ndasomagura abakobwa uko nshaka. Ubundi urusengero rwa mbere ni mu mutima. Ego se. Ubwo uraza kwerekwa utangiye gusenga, ego. Ubundi ni mu mutima. None se ubu ntiba mpanuriye, uretse ko Nyarudindi ari umutekamutwe, yabyerekewe ko insengero bazifunze? Oya, si ngombwa kuvuga kujya mu rusengero. Aho Nyarudindi uvuga ngo oya, oya, vuga neza nk'abagabo bati Nicyo. oya. Ariko Nyarudindi, wowe uzanye Oya. ngo ntusomane. Ugejeje iyo myaka yose 40 utari wasomana na Ninde wasoma muri uyu munwa? Wapi, ibyo si mana, ibyo sindabikora. Nta na rimwe, nta nubwo na bya bintu byo gukina ibyabana mukiri bato? Oya, wapi. Okay. Ni nacyo zankundiye. Okay. Reka rero tubashimire cyane, tubabwira ngo Liza Dora yahise yitaba telefone, impano wayemeye ko izakugeraho kandi ukayakira. Reka tubashimire rero, tukubwira ngo ukomeze gukora subscribe, like, share na comment kuri Kigali News Channel. Ciao ciao, nakagaruka. Nakumenya.